gusuhoza kandi mbahe ikazi akakanya twinjiyemo ni kakanya kiza mukunda kifoto y'urwibutso aho njye mimi photographer mba nabagereye ku bantu bateguye kuri wa muntu wafashe umwanya akavuga ati njye uyu munsi wa none ngiye gutegura ifoto yanjye y'urwibutso nyababwira yuko rero ifoto itegurwa urugero rwiza reka ndubereke ni nka Mupenzi Nadia wafashe uyu munsi wafasha kakanya wafashe itariki wafashe ku kwezi akavuga ati kuri uku kwezi kwanjye muri uku kwezi mvukamo reka ntumire inshuti zanjye reka ntumire abo twiganye reka ntumire abavandimwe dutegurane iyi foto y'urwibutso ngira ngo murabibona uburyo bambaye neza uburyo baberiwe uburyo banezerewe uburyo bishimye ibi byose rero dushimira cyane Mupenzi Nadia watekereje rwose akavuga ati kuri uyu munsi turaba twambaye gutya turaba dusa gutya turaba turanga urabona yakoresheje decoration ibintu byose buri kimwe cyose kirateguye ibi byose rero bitegurwa kugira ngo yafoto y'urwibutso ize kuba isa neza iyo foto y'urwibutso uze kureba kuko usange ni foto yateguwe mu bundi buryo cyangwa se ku rundi rwego reka rero mbere ku buryo rwose bagiye bateguramo amafoto yabo y'urwibutso urabona nk'ifoto ya mbere bambaye amashati hejuru bafite uburyo bashyizeho agakora k'umukara kandi bose barabihuza reka nkubwire no kuri iyi ni foto y'urwibutso n'urungano n'aba mama n'abakobwa nabo biganye n'inshuti n'abavandimwe ariko bahuje umugambi barasa neza bahuje umugambi bahurira ahantu hamwe bahuje umugambi bambara ibisa ibyo byose no kugira ngo bategure ifoto yabo y'urwibutso urabona rero ntabwo bateguye umwindu umwe bavuze ati uwo munsi wacu turi bufate cya gihe cyacu ya tariki yacu y'amasaha yacu tubashe kuyabyaza umusaruro kandi tubashe kuba twafata ifoto z'urwibutso zitandukanye urabona naha ngaha bafite ukuntu bateze utuntu twe bafite ukuntu ipenari bambaye bafite ukuntu basa neza bafite ukuntu bose babihuriye uratekereza ko ese aba bantu bose bafite imyenda ese uratekereza ko aba bantu bose ibi bari babisanganywe oya reka nkubwire yuko ni igihe kiba cyafashwe bakabitekerezaho bakabitegura bakabifatira igihe n'umwanya ndetse n'amafaranga ariko kugira ngo bategure ifoto yabo y'urwibutso mu buryo budasanzwe aba babyeyi rero n'aba bakobwa rwose bateguye pe bateguye urabona uburyo babyina urabona uburyo banezerewemo urabona uburyo bafatamo ifoto yabo y'urwibutso bashimira cyane ko ibi byose baba bateguye ariko bakibuka yuko hari studio mu yandi ma studio idasanzwe ifite ubudasa hari studio rwose bakavuga bati uyu munsi mu ifoto yacu y'urwibutso turakorana na Women TV studio tuyo tuhageze rero si gusa si gufata ifoto y'urwibutso gusa ahubwo nyine hari n'ubundi buryo tubafasha kuba ibirori byanyu byarushaho kuryoha ndetse no kugenda neza reka rero nanone nkwereke si bigusa ahubwo bitangaje cyane aho uri mubabona mu yandi mabara y'imyenda aho uri mubabona bose bambaye pantaro y'umukara aho uri mubabona bambaye urukweto rurerure aho uri mubabona rero buri wese yambaye ikote rifite ibara ritandukanye n'iryundi n'ukuri ntabwo nakubeshya aba bantu bateguye koko bateguye ariko biranejeje bateguye kandi bateguye ku rundi rwego kandi bategurira mu rugo rw'umuvandimwe wabo n'inshuti yabo ariko baravuga bati iki kirori uyu munsi iyi foto tuyitegure koko nyakuyitegura ngira ngo rero murabibona uburyo basa uburyo banezerewe uburyo bishimye hari rero abaturutse impande zigiye zitandukanye ariko ibaze nk'umuntu wafashe umwanya agategura imyenda yose kugira ngo ifoto izase neza ugasanga nta wanyuranyije n'undi ugasanga abantu
bangana gutya bumvikanye ikintu kimwe bahagereye ku gihe barasa neza bambaye neza ibi byose ni foto y'urwibutso ese urambwira nk'aba babyeyi aba bakobwa umwanya bazereka izi foto zabo z'urwibutso abana babo abuzukuru abuzukuru z'abageze muri ya myaka abantu nyine baba batagiteguramo amafoto y'urwibutso urabona uburyo bazajya bireba bakabona banizirwe reba nk'ifoto bateruye anana bose reba uburyo bicaye reba uburyo bateguye imbuto mbisi ifoto y'urwibutso hano yateguwe nawe rero nkubwira ngo ise nujya ujya gutegura ifoto y'urwibutso jubyitaho byitaho birafasha ukuza kuza usa mu ifoto nukirirwe urenganya wagufotoye wamfotoye nabi oya banza urebe ese njyewe nateguye nte ese nambaye nte ese nakoze makeup ndasane ku mutwe ndasane mu maso ndasane nambaye nte none ubone kuba wabwira umuntu ngo oya wamfotoye nawe nawe banza utegure utegurira ahantu uri bwifotoreze utegurira kuri ube wambaye ukuri ubusa uko mbese igihe ifoto y'urwibutso uyihe igihe rwose nihanangiriza ba bantu bafotora ukabona umuntu araje ati mu mfotore uya murekeraho ndihuta nakererewe oya birantaga ari ugutegura ifoto y'urwibutso ifoto y'urwibutso rero reka nkubwire yuko itegurwa ifoto y'urwibutso ni umwanya ifoto y'urwibutso no kusa ifoto y'urwibutso nuko wambaye nahuri ibyo byose ni ifoto y'urwibutso aba rero nibibahisemo gutegura nawe wahitamo ibyawe nawe wahitamo indi myambarire yawe kandi bijyanye n'imyizerere yawe kandi bijyanye n'ukungana n'ukusa ibyo byose biguha uburyo wateguramo ifoto yawe y'urwibutso aho uri nkubwira ngo nanone ntabwo ifoto y'urwibutso nanone nakubwira ngo no kuba wakoze za makeup no kuba waguze imyenda idasa no kuba watumiye nk'aba bantu oya wanayitegura nawe mu bundi buryo dushimira rero aba bantu bose bitabiriye mu kuza mu kwizihiza isabukuru bari kumwe n'inshuti yabo bari kumwe n'umuvandimwe kandi nanone dushimira cyane Zimbaziyu Nadia Mupenzi ndetse n'umutware we baba bateguye uyu munsi bagatumira inshuti bakavuga bati kuri uyu munsi tuzafate ifoto y'urwibutso turi kumwe n'inshuti zacu turi kumwe n'abavandimwe turi kumwe n'abo twiganye ibi rero tubyigiraho byinshi mu kuba twategura cyangwa se twategurirwa ifoto y'urwibutso reka mbashimire rero mbabwira ngo ifoto y'urwibutso nakagaruka ifoto y'urwibutso ku mubyeyi ni ngombwa ku mwana uhaba wiga uhaba uri mu kazi waba uri muto waba uri mukuru reka nkubwire yuko ifoto y'urwibutso burya mu buzima ni ngombwa Nandi rero uzasanga bagufasha gutegura ifoto y'urwibutso mu buryo budasanzwe reka nkubwire ko nta handi hari muri Women TV Studio iherereye hano muri Rue Notre Dame de Sitou mu kigo rwose ukinjira uhita ubona icyapa cya studio hanyuma rero reka nkwifurize kugomeza kugubwa neza nawe niwifuza ko twagutegurira ifoto y'urwibutso uzadukoreho nimero zacu nizo ngizo urimo ubona bye bye naho ubutaha ifoto y'urwibutso yari Mimi photographer
ndabanza kubashimira mwese uko muri ahangana ibyo jambo ryanjye rimwishyamo no gushima uyu mwaka murabizi nagize ibyago ijambo ryanjye rirakomeye kandi rinashimishije uyu mwaka nagize ibyago mbura ababyeyi banjye babiri bose mbaburira mu gihe kimwe mwese murabizi harabansuye harabamamagaye ariko navuze ko ntashobora guheranwa n'agahinda muri uyu mwaka ko ngomba kurangiza uyu mwaka mva meze neza kabisa nta mpamvu nasanze n'undi twese ariyo nzira ubwo kubyakira bitugoye niyo mpamvu nateguye iki kirori ndavuga ngomba gutumira inshuti zanjye zose natumiye inshuti kuva abana twareranywe muri primaire twiganye muri primaire turinda paka muri université abo twakinanye abo byose rero ndabashimira cyane mbikuye ku mutima pe cyane mu byumve ibyo byo bine kugira ngo uhamagara abantu bakwitabire nari natumiye abantu 50 nari nabihisha umugabo ambabarire nago ambwira muri iki gihe nago avuga ngo utumiye abantu 50 nabwiye ko natumiye nyine abashuti banjye biraho ngo nijoro nibwo twiyanditse kuri groupe mbona babaye 23 nyine bya bindi utagihisha umugabo mba ndabivuze ndamubwira sha ndabona abantu bari kwiyandika ari bake ari 23 mbuye ngo ariko nawe mbabarire musabye imbabazi kuba naraye umuhishe ariko nagira ngo numve ko nduhutse mu mutima wanjye numve ko meze neza pe ndabashimira nta rindi jambo rikomeye byo kuvuga usibye gushima mwumve mwese mbafata muri inshuti zanjye pe cyane Imana ibahumurikishe cyane icyo kintu nabasabye ijambo ryanjye ni ryo peace gusa nkuko yavuze ntabwo mwahumbuye niyo byaba isaha imwe muravuga ko afite abantu bingana nuko umuntu yaguteguza umwaka wose rero nta kibazo gihari gusa muranejeje icyo kintu navuga nta n'umuntu utanezerewe hano mu bantu wenda unezeza abantu bose ariko uruhare rwanjye nibyo nabonye ujye muhora mutya nituhamagara muri tubabone murakoze cyane guhimbaje dushimye kuri Imana ishobora byose turagushimye ko imigambi yawe ari myiza kuri twe izina ryawe rihimbazwe turagushimye ko wagize neza ugashyira ku isi Mupenzi Nadia uyu munsi tukaba twizihiza isabukuru y'amavuko ye ndetse tunishimye cyane kuko wamugiriye neza yahuye na byinshi n'abavandimwe be byagombaga kubasubiza kure cyane ariko turagushimye ko wabaye Imana yabo ukabahagararaho ukabakomeza izina ryawe nirihimbazwe inshuti n'abavandimwe rero duteraniye hano Mana kugira ngo tugushime tunezerwe twibagize ibyahise Mana kuko byose biri mu mugambi wawe dusabiye umugisha uru rugo rero batwakiriye twaguwe neza turabasaba umugisha utagabanije imirimo yose berekejeho amaboko ujye uyiha umugisha Mana ujye ubaha ibyo bakiriza abashyitsi mu izina rya Yesu amahoro yawe atemba nk'uruza babeho ubarindira abana ubarindira imitungo ubarindira ababo bose ubagirire neza mu izina rya Yesu kugira ngo ineza yawe ikomeze kubaho kuba kuri bo ukomeze Mana ubahe urukundo rutangwa nawe ukomeze ubahe umugisha mu buryo bwose ibyo bagambirira byose Mana bijye bihabwa umugisha nawe dusengeye abantu bose baje hano tubasabiye umugisha kugira ngo Umwami Imana yacu ibyo bose barambuyeho amaboko ujye ubiha umugisha ubutunzi bwabo bakozeho kugira ngo uyu muvandimwe anezerwe Mana usubize aho bakuye ubarindane n'imiryango yabo ubarindira abana tugiye gutandukana
tuva hano hari abagiye Kigali hari abasigaye Kayonza hari abagiye Kibungo hari abagiye Kabarondo hari abagiye ahantu henshi hatandukanye turakwinyize kugira ngo ubane nabo kandi bageze mu rugo amahoro urukundo rwawe rukomeze kutubaho kuko nta rindi dende dufite kuri isi usibye ibyo byo gukundana mana bana natwe rero kandi tugirire neza amahoro yakomeze kutubaho mu izina rya Yesu. Amen.